Ndashaka kubaza iyi maci amikare kuyimuhe umusaruro natunguwe no kubona ufata abakinnyi barenga batanu ugahita uyihekeramo noneho ikipe iranazamuka ku buryo bumara kugera wari wariteguye gufata abakinnyi bariya bose ugahita ubashyiramo icyarimwe mu kibuga muri maci amikare kandi mu mukinnyi ufite utazaba ufite ayo mahirwe normali nk'uko bavuze ari maci amikare ndimo gutegura ama ekipe abiri ndimo gutegura iyi kipe nagita ko yose yunganira hamwe harimo abakinnyi aribwo bwa mbere bakina muri Tanzania ntabwo bari bwazi gukinamo na bakina hanze ubwo dutegura le mois prochain turakina ama eliminatoire ya AFCON nashakaga ko nabo mbese bashobora kubona image turimo turiko turategura aha dufite n'undi mukino wa cyane bariya bose bavuyemo n'abakinnyi bava hanze iyakinnye bariya bose nashizemo ni bo ba cyane no tugiye kujyana muri Suda ibyo mbese narebaga mbere ryari rimwe gishe inyoni zibiri rotasiyo wagiye ukoresha tubona Muhammad Hussein ntabwo twamubonye muri rotasiyo nka kapiteni wa Simba Muhammad Hussein tubona ntabwo yagiye muri izo rotasiyo ntiyajemo yaba afite ikibazo cyangwa nuko wenda utazamukenera kuri maci ya Sudan nanze ko aba mukura no mama niwe yatangira mu match ariko nabwo leta yabe yagiye ituma na kuri coach kugira ngo ino tekinisi kugira ngo izamu n'ikintu ibintu bibiri bidakunda guhinduka sekite y'izamu no ku isi uzasanga deba n'igihugu cyawe ngo umuzamu bwabikoranye uragaruka ku muzamu wari umaze igihe afite ikipe y'igihugu cya Tanzania ntishima turimo gushakisha ikipe y'igihugu kandi dutegura na momenti mu gihe umuntu aba arimo ayishima nura yageze kurwara arwaye ari nkawe wari kureka umutoza kandi igihe akaba afite ntabwo yumva amaso ntabwo azagira